muhawe ikaze kuri Abaragwa TV, Abaroma igice cya 8 umurongo wa 17. Kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaragwa, agakiza ni ku buntu. Haleluya. Turasoma 28 na 29 gusa. Bakoze twahageze twasoma aravuga ngo nuko Imana iguhe ku kime kiva mu ijuru no ku mwero w'ubutaka n'imyaka y'inteke myinshi na vino nyinshi, amoko agukorere, amahanga akwikubita imbere, utware bene so bene nyoko bakwikubita imbere, uzakuvuma wese avumwe, uzakwifuriza imigisha wese awuhabwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Tujye kuganira ku muryango. Isaka tuzi ko yabyawe, haleluya, na Sara. Amen. Amubyara mu gihe yari amutegereje cyane, imyaka 90, ntabwo ari imyaka mikeya. Amen. Nuko Isaka nawe amaze kuvuka, umugore we yamanjije kubigumba, ariko Imana yumva kwinginga kwa Isaka. Haleluya. Haleluya. Hari Imana ijya yumva amasengesho yacu, hari Imana ijya yumva gutaka kw'abagabo bacu cyangwa ko abantu tugendana. Amen. Ngo amutakira ku Mana, arataka ngo Mwami mbabarira, uhereze umugore wanjye abana. Haleluya. Imana imugirira neza. Rebeka aza kugira inda, abyara impanga, ariyo Esawu na Yakobo. Amen. Nuko akibatwise ngo baza gukimbirana mu nda. Amen. Bamaze gukimbirana mu nda, agira ubwoba ngo ajya kubaza Uwiteka. Haleluya. Ibihe biragoranye cyane, urumva ikibazo gitoya ukirukira kwa dogiteri cyangwa ukajya kubwira inshuti uzi ko bari bugufashe, ariko we yagiye kubaza Uwiteka. Amen. Yumva agize ishyaka ryo kujya kubaza Uwiteka ikibazo kibaye mu nda. Amen. Bari Imana iramubwira ngo wigire ubwoba kuko ubu ufite ubutware bubiri mu nda yawe. Haleluya. No kujyana neza ijwi ntuva ritariki kibazo kinyarwanda kizigorana. Amen. Ngo wigire ubwoba kuko mu nda yawe ufite n'ubutware bubiri. Amen. Ngo ariko umutoya azubaha umukuru. Amen. Nuko barakura nkuko bisanzwe, turabizi nyine umuntu agenda ava muri step imwe ajya mu yindi, nabo bagenda bakura. Nuko nyine umwe aza kugira imirimo akunda, n'undi agira imirimo akunda, kandi iyo yose ababyeyi nyine nubwo ari impanga hari uburyo uhuza n'umubyeyi wundi n'undi agahuza n'undi. Ubwo Esawu yahuje na se na Yakobo ahuza na nyina. Haleluya. Amen. Umwe yakundaga guhiga, undi agakunda kwigumira mu rugo kugira nyine akunda ibyo byo guteka no gukubura, gusa uturimo two mu rugo. Amen. Ariko twihuse cyane, Rebeka ntabwo yari yaribagiwe icyo Imana amubwiye. Ababyeyi batajya bibagirwa amasezerano y'Imana, cyangwa ababyeyi b'abanyamugisha bazi ubwenge, tuzamura Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Amen. Ntiyibagirwa icyo Imana yavuze. Igihe cyari kigeze, Isaka nyine ari gusaza, amaso yaranahumye, ubwo urumva nyine yajyaga arya iby'umwana we w'imfura muzaniye, ariko nyine no gusaza birimo. Ubwo nyine yumva Isaka na Esawu bari kuganira ku by'imigisha, akavuga ati
amena. Nkunda umwana wanjye Yakobo, kandi ni byiza ko nawe yagira kumugisha. Birashoboka yuko umugisha wawe ntaza aho wawukuye. Haleluya. Birashoboka yuko umugisha wawe waba warawukuye mu bwimano, ariko umugisha wari umugisha. Amena. Ni uwawe ujye uwugundira. Indirimbo irabivuga neza ati icyo Imana yakuvuzeho ntugapfe kugitakaza, ko haba hari impamvu. Waba warabiboneye mu busambanyi, waba warabiboneye mu businzi, ariko ntuzabumbura icyo Imana yaguhaye. Amina. Nuko abyumvishije yigira inama, agenda n'inama n'umuhungu we, yaramukundaga cyane. Aramubwira ngo yumvishije so ashaka gutanga umugisha kuri Esawu, ariko reka mubwire, haleluya, tugende twiga inama. Esawu afite imisatsi myinshi, nta kibazo turabaga ihene cyangwa intama, mpamvu urwo ruhu kugira n'ugera imbere ya papa wawe aze kukumenya. Haleluya. Agukoreho aze kukumenya kuko yari yarahunye. Amena. Nuko Esawu yagiye guhinga, ari kwibuka. Amena. Ari gukora vuba vuba kugira ngo asange umugisha. Kumbe hari abandi bashaka kumutwara kare. Ibintu by'Imana bizatwarwa n'impanguzi. Ababikorera ku manywa n'ijoro nibo bazabitwara. Haleluya. Haleluya. Birashoboka yuko imbaraga waba ufite atari izo Muruta yaba afite. Wenda ufite inzira nyinshi cyane. Amena. Birashoboka ko ugenda mu murimo atari ko pasiteri agenda mu murimo, ahaguruka agasenga mu gitondo, ariko wowe wenda usenga rimwe mu cyumweru. Amina. Amina. Bizaribwa n'impanguzi. Amaze kubyumva nibwo yagiye inama na nyina, barayipanga neza, barayinoza. Bageze imbere ya se ati papa, haguruka nakuzaniye umuhigo. Amena. Ati byukurye. Sijwi bari kumva bitandukanye. Haleluya. Haleluya. Ise aramubwira ati mwana wanjye sura Esawu, ukumva ijwi ritandukanye. Ati papa, horaho unyumvire umwana wawe Esawu, ahubwo byukurye umeshe umugisha. Ati egera hano ngukoreho. Aragukoraho yumva afite ibyo yaribye umwana we w'imfura. Amena. Arangije aramubwira ati mwana wanjye ni wowe. Amuhesha umugisha, umugisha wose, nta na kimwe asize. Haleluya. Wose nta na kimwe asize. Ati akiri uzavuma azavuma, kandi n'uzahesha umugisha azawuhesha. Arongera ati abo muvukana basobanuye ko bazakwikubita imbere, umugisha w'abandi awujyana gutyo. Haleluya. Haleluya. Gusaba iby'umumaro. Yarabonye ko papa we afite ikintu cy'umumaro. Ntiyita ku by'impande, ntiyita imbaraga ze nkeya. Urumva Esawu yakoreshaga imbaraga nyinshi zo kujya guhiga, ariko ntiyabyitaho, asangira ikintu cy'umumaro. Haleluya. Haleluya. Tuzamura ibiganza. Haleluya. Haleluya. Asangira ikintu cy'umumaro kizamugirira umumaro mu buzima bwe bwose. Ni byiza kubana n'inshuti, ni byiza kugendana n'abaririmbyi, ariko hari izo nshuti urukundo nazo zitamugirira umumaro. Haleluya. Hari izo nshuti ugendana nazo nta kintu zakumarira cyagiye cyabihari wahuye n'ibibazo. Haleluya. Haleluya. Turi gusenga baratubwira ati umuntu ajya akura, ariko iyo amaze gukura niwe uhitamo icyo ashaka kuba. Nawe mu buzima bwawe ujya uhitamo inshuti ushaka kugendana nazo, ugahitamo. Ntabwo navuga ngo wahitamo ababyeyi aho ushaka kuvukira, oya.
kuri ababyeyi bari kukugendera nabi mu by'Imana batari kugusapotinga. Hari ukuntu baca iruhande, amena, ukajya kuyishakira nta muntu wakubwiye. Amina, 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 haleluya. Hari ukuntu uca iruhande wowe mu nzira zawe n'ibitekerezo byawe n'ubukuru bwawe ukumva hari aho ushaka kugera, ukajya gushaka Imana yawe. Ababyeyi ntabwo aribo bazakwigisha iyo Mana, ni wowe uzayigishwa ku giti cyawe. Haleluya. Esawu abura umugisha gutyo, ariko Yakobo arawugendana kandi umugisha yarawubonye rwose, nta kintu cyawuhagaze imbere. Amina. Kuko yasabye ibintu by'umumaro, ashaka gutunga ibintu by'umumaro bizamugirira umumaro n'ubuzima bwe bwose. Amina, haleluya. Tukongera tugasoma mu Bami ba kabiri 9, Bami ba kabiri igice cya kabiri umurongo wa 9 kugeza ku wa 10. Abami ba kabiri igice cya kabiri umurongo wa 9 kugeza ku wa 10. Saba icyo ushaka cyose ndakiguha, ndakigukorera, ntaratandukanywa nawe. Elisa aramusaba ati, ndakwinginze ndaga imigabane 2 y'umwuka wawe. Eliya aramusubiza ati, urasaba ikindi cyane, icyakora numbona ikikugwaho birakubera bityo, ariko nutambona siko biri bube. Amen. Amen. Haleluya. Amina. Twongera tukagaruka kuri Elisa na Eliya. Elisa yabonye ikintu gikomeye muri Eliya, aravuga ati ntabwo nagenda utansigiye mu 1/2 wari ufite. Amina. Ntabwo uko atahuye n'abantu bamuca intege. Usomye haruguru agenda atubwira ngo yagaze i Beteli, ngo Eliya aramubwira ati sigara hano kuko akanya kari buze turi buze gutandukana. Yanga gusiga. Haleluya. Ngo baragenda bageze mu nzira, abahanuzi baramubwira ariko se wari uzi ko umuntu utakiri kumwe? Ati yega bizakora umuceceke. Amina. Ntabwo bijya bica intege, bijya biba mu buzima bwacu, ariko inzira, intego ufite ni ngombwa kujya uyigera. Amina. Baramanuka ngo bagera mu Yeriko. Bageze i Yeriko naho aramubwira ati ihangane noneho usigare hano. Aramubwira ati sinsigara. Barahura n'abandi bahanuzi. Amina. Abo bahanuzi ngo baramubwira ati ese wari uzi ko uwo muntu uri kugenda cyangwa soja muri buze gutandukana? Haleluya. Kuko yari abizi, banabimubwiye mbere, amagambo yabaye ari kuyumva cyane. Ntabwo yari abyumvishije bwa mbere, yayumvishije n'igihe cyatambutse, ntiyayitaho. Aravuga ati genda biza, ariko nimuceceke ndakomeje urugendo. Amina. Bene data, ntitukajya dutuma ibintu tubona biduca intege mu rugendo turimo. Haleluya. Baragumya baragenda ngo bageze i Yeriko, anahura n'abandi bahanuzi bamubwira ibiri bya bindi bamwe kumubwira, nawe arongera basubiza ibyo yari arimo avuga. Amina. Ntiyacika intege kuko bari benshi, amagambo ari menshi mu matwi ye, ariko ntiyacika intege, akomeza inzira. Haleluya. Inzira irimo umuririmbyi bikomeze, umupasiteri ukomeze, utitaye ku magambo y'abandi, kuko amagambo
nahereye kare mvuga ati birashoboka ko ikintu cy'umumaro ushaka cyaba kiri mu nzitane, cyaba kiri ahantu hakomeye, ariko ugisangira rumva ukigeraho ugifatisha kwizera, kuko hari ikintu kizakumarira mu buzima bwawe burebure rwose. Haleluya, haleluya. Amagambo ko muri kuyumva saba ikintu cy'umumaro, ikintu gifatika uzajya wicara ukavuga ati iki narakibonye ku mwami kandi kiracyandengeye, aho abandi bapfuye, aho abandi babaye abasazi, aho abandi babivuyemo, cya kintu nasabye kiracyandengeye. Haleluya, yo haleluya. Cya kintu Imana yampaye ndacyagendana nacyo mu bukene bwanjye. Haleluya, mu kugenda guke kwanjye Imana iracyabanje nanjye, iracyabaye cya kintu iracyagendana nacyo. Haleluya, ngo mwami ibyo wavuze ubikurikirana imyaka ibihumbi ukagisohoza. Mwami icyo wavuze ugikurikirana imyaka ibihumbi ukagisohoza. Haleluya, haleluya, haleluya. Cya kintu wasabye ariko ijuru simbizi. Haleluya, wibuke cya kindi ushaka gukizwa, ushaka kuva mu byo wari urimo, ukavuga ati Mana nkorera kino, nuko ugihanga amaso aba ari cyo ugendana nacyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Cya kindi wasabye ndahari, cya kindi wasabye papa wawe ndahari, cya kindi wasabye mama wawe ndahari, hahandi ucecetse wari uzi ko ari icyumumaro, nimba ukigifite. Haleluya, ukaba ukigendana nacyo. Haleluya, haleluya. Kandi uzi ko ukomeje kugendana nacyo, zamura ibiganza. Haleluya, haleluya. Reka mbabwire, reka mbabwire, yo Elizabeth atamenya akamaro kari kari muri kariya karima. Haleluya, ntabwo ari kubyitaho, ntabwo ari kubyitaho rwose, ariko kubera ko yari azi akamaro kariya karima gafite kandi keza rwose. Uruzabibu ni akarima, uruzabibu yaza kubimenya ko mbese nyine yararubona ari rwiza cyane, ararwifuza kubera ko rwari rufite akamaro muri ako kanya. Amen, rwari rufite akamaro muri ako kanya. Amen, amen, haleluya. Ibintu byose ufite utunze, harimo na kimwe kigufitiye akamaro kikugeza ku bwami bw'Imana. Amafaranga utunze tutazi, imyenda uparitse hariya tutazi, amamodoka umaze kugura, muri ibyo byose hari kimwe kizakugeza ku Mana. Umwuka Eliya yasigiye Elisa yarawukoresheje, kandi tuzi ko neza uzamugeza ku Mana. Haleluya, haleluya, haleluya. Umugisha Yakobo yibye niwo turi kugendamo ubu. Amina, yaratubyaye natwe turamukora nka Isirayeli ariwe wari Yakobo, nubwo yawukuye mu mwiba, ariko tumukomokaho gutya, kandi uracyatuzengurutse, turabyuka bikemera, tukagenda bikemera. Haleluya, amen, amen.
burebure, atari ubuzima buri bugufi. Ukuri ijambo ry'Imana ni ryiza cyane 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 cyane, kandi rigenda ritwigisha ukuntu abanyamwuka bagenda, ukuntu abanyabyaha bagenda, kandi no kwibusatira kariya gakiza cyangwa kuzabona Imana ukuntu bizaba bimeze. Rero naje kukubwira ngo usabe ikintu cy'umumaro kizakugeza ku bwami bw'ijuru. Izo nshuti ufite simbizi ko zizakugeza ku bwami bw'ijuru. Haleluya! Cyangwa zizanakugezayo. Kandi arabivuze ati tujye tugira icyifuzo cyo kuba umuntu ukumva ushaka kumera nkawe. Haleluya! Amina. Niba gukora ibyiza wifuza kumera nkanjye, niba mugenzi wanjye nawe gukora ibyiza wifuza kumera nkawe, ariko bya byiza ari gukora bizakugeza ku bwami bw'ijuru, ako kazaba akamaro kawe. Muhaguruke dusenge. Haleluya! Mu byo ufite byose, mu byo utunze byose, shaka no kimwe kizakugeza ku bwami bw'ijuru, kimwe cy'akamaro. Imana izakubona ikavuga ati mbiri umwana wanjye urya munsi yacuzinze kimwe, kandi iki kimwe kizakugeza ku bwami bw'ijuru. Mwakira ijambo ry'Imana. uhawe ikaze kuri Abaragwa TV, Abaroma igice cya 8 umurongo wa 17. Kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaragwa, agakiza ni ku buntu. Haleluya!